turacyakomeza tureba uko abasore b'abanyarwanda bitwara, turacyareba ko ituru di Rwanda ya 2020 igenda muri rusange. Mbere ko rero dukomeza n'ikiganiro cyari kirimo, reka tubanze tubashimire ko muduhaye uyu mwanya tubagezeho, uko abasore b'abanyarwanda biteguye mbere ko bahaguruka uyu munsi, twumve ko abafana bahagaze, hanyuma mubone gukomeza n'ikiganiro. Tubabwira ko iyi turu di Rwanda ya 2020 iraza gusozwa ku isaha ya saa sita n'45 ku irebero. Ubwo rero studio uyu mwanya mumaye, reka nkukoreshe nganira n'umukinnyi Mugisha Moyize, akaba ari we mukinnyi uri imbere mu Banyarwanda, kuko baramusiga umunota umwe n'amasegonda 30. Moyize, waramutse? Waramutse neza. Waramukanye amahoro? Turashimye Imana. Yego Moyize, baragusiga umunota umwe n'amasegonda 30. Uyu munsi urabona koko bishoboka yuko ari amasegonda wayahuburaho ku buryo twakubona ugiye kuri podium wambaye maillot jaune? Yego birashoboka, ni ikintu kinzanye kuri uyu munsi wa nyuma. Izo ntakoresheje mu minsi yose ngiye kuzikoresha ubu ngubu, mbashe kuba nareba nibira maillot jaune nabashe kuba nayitwara. Abatoza abanyarwanda, abatoza banyu bababwiye iki? Abakinnyi mukina nabo bagiye kugufasha iki? Ku mpande zombi abakinnyi twaganiriye bihagije, n'abatoza twaganiriye bihagije, baduhaye impanuro. Nk'abakinnyi tugiye gushyira hamwe twifatanye twese, ndazi neza kandi abashyize hamwe nta kibananira, turaza kugerageza uko dushoboye kose turebe ko biraza gukuna maillot jaune tukayirarana. Moyize, hari igihe umukinnyi nk'uku nguku iyo afite ibihe bishaka gutuma wenda atwara maillot jaune, hari igihe bimushyira kuri pressure kumva afite igitutu cyangwa se igihunga? Iki gihunga ntacyo wiyumvamo wowe? Njye nta bwoba mfite, nta gihunga mfite, ndatuje muri njyewe, ubu ni njye gukora akazi neza. Bonne chance. Merci. Murakoze cyane. Cyane.